turagarutse rero mu gice cya kabiri cya Beaten Morning Live ikaze Liane. Murakoze cyane Latifa. Naramutse neza mva neza cyane ihori ry'umumotari. Ibyo byakurikije. Bege ihoni we. Okay. Yuko twese turahangaha kwa mbere. Turi kuvuga tuti abamotari bose bababwira ati mwe muretse gatoya mwe mutuje bari kuvuga ati twaraye rwose tuzishyushya twaguze sanitizer twaguze masque twaguze ibintu byose n'amagambo y'essence twashyizemo mu tubura ati none ubu ko duhobye turabigenza gute ariko ku munsi w'uriya munsi nanone niho Perezida Paul Kagame yatangaje aravuga ati banyarwanda mwihangane iminsi ibiri byatanga icyizere cy'uko uko biri kose rwose hari inkuru nziza yagombaga gutangazwa mu ijoro ryakeye nubwo yaje itinze nk'ibisanzwe nkuko tumaze kubimenyera ibi byemezo by'inama y'abaminisitiri rwose bisigaye biza saa saba saa munani saa cyenda nabibonye mu gitondo ibaze ko najyaga mbirarira naryo saa saba saa cyenda ndavuga ati ntakubeshye ari amasamba n'abaye batiri febre ariko navuze nti byanze bikunze igihe biri busohokere nanjye ndabimenya n'inicura ubure nanjye mbibona nategereje saa saba zigeze ndavuga ati ndi buzinduke saa kumi n'ebyiri ndaba ndi kwitegura njya kukazi reka ndyame niba ari amasaha make ko biri kose mu gitondo ndaza kubibona ariko ndakubwiye ngo nageze saa saba mvuga ati uko biri kose inama y'ejo yanateranye mu masaha rwose ubona ko ubona ko butarira cyane ariko nta sita niyo bitari byoroshye saa sita na mirongo ine ndavuga birangira ndyamye abantu noneho batangiye gufata za nama z'ubushize bakagufatamo udufuru bagahitamo udufuru kwa kuri sitati ntukibashe kugisoma birasohotse kujya gufungura saa sita gusa rero hari abantu mba nizeye yuko nibona sitatasi yiwe byanze bikunze biraza kuba biri ko biri kose hari abantu rwose uvuga ati hari noneho abantu baba batangiye zihagera hari saa tanu bamwe batangiye kumpamagara kuko tubwira ibyemezo nayitabiriye gusa abantu bategerereje ukuri cyangwa se byatanze umusaruro kuko icyo bashakaga cyane n'ubundi cyageze gute cyabonetse gusa njyewe nkimara kumva rwose ijambo ry'umukuru w'igihugu ku wa mbere ubwo yakiraga indahiro z'abari abayobozi nahise mvuga uko biri kose hari ibigiye gushyirwa ku murongo ariko rwose ku wa gatatu hari ikizavamo uko biri kose abamotari bazajya mu muhanda hari ikizavamo nanone ikindi kintu nabonye mu muhanda kandi twizere ko bigiye kugumaho ari ibintu bizahoraho nk'uko mwabisabwe mwa bamotari mwe umumotari rwose yambaye masike yiwe yambaye yambaye ga yambaye igitambaro kamukabasha kuba kamufuka mu mutwe yiteguye akazi ngewe ubwanjye mpamagaye umumotari umwe ugira intwara ntiwaramusute arambwira ati mu buzima niba hari iminsi ishimishije n'uyu nguyu urimo kubera yuko nshimishijwe no kuba nsubiye mu kazi ni ukuvuga ngo ikintu kiraruhutse nyirinzu sinzi bwongere kumureba warabibonye ko ku wa mbere ubwo bavugaga ati tube turetse abamotari baretse kujya mu muhanda bamwe baravuga ati ni kwa kundi umuntu mu nkuru yacu nizera ko mu makuru ya saa sita byaba biri mu motari ngena aramwihamagariye ndi kumukoresha interiviyu arambwira ati ni kwa kundi umugeni aba yiteguye ubukwe kumwe nabivugaga mu kiganiro neza aho tukaba witeguye ubukwe rwose bwagira ati ubukwe burapfuye waguze ibirongoranwa wakodesheje inzu ugiye muzabamo mu kwa buki ariko bwa bukwe bwanyu nizere ko ubu bwabaye rwose ubu ngubu ntabwo bwapfuye bwari bwasubitsweho gatoya ni ukuvuga ngo rero abamotari rero ikindi kintu nabonye mu muhanda aho nagiye nsha umumotari rwose ari guhagarika umugenzi ati turagenda maze bamwe mu bagenzi tumaze kumenyera urugendo abantu mu muhanda ni bakeya bamwe bamenyereye kugenda n'amaguru abandi bafata bisi ariko nanone hari abantu hari urugero nitagenda n'amaguru uko biri kose njyewe nabaje kubona ko umumotari uko byagenda kose ari mu bintu rwose kabisa bigize ubuzima bw'abantu biba bikenewe cyane arasova cyane urabona ko n'ubungubu twari turi mu gihe cyo kuguma mu rugo motari yemerewe kuzajya avana ibiribwa hamwe akabijyana ahandi ni ukuvuga ngo wa wundi ucuruza mu kabotike utemerewe kujya kurangwa cyangwa se udafite azakoresha ya moto wagiye ubona ko no mu gihe hakorewe wenda abantu bakava muri gahunda yaguma mu rugo ingendo zigatangira gukorwa abantu bagiye bagaragara ku murongo ari benshi ku munsi wa mbere ifoto yagiye hanze abantu ubona ko babyiganye ariko hari umubare w'abantu benshi bategaga imodoka kubera ko badafite ubushobozi bwo gutega tagisi vuwatiri ariko bakeneye kuba batega moto none ubu ngubu abamotari rwose kabisa mva
Welcome, welcome, welcome. Ubu abamotari niyo Shua Didi. Ngo mbere ibi bya covid bitari byaza byose twajyaga dukerenza umumotari motari ahantu ha 5 ukamuhamagana 200 cyangwa 300 motari akabamubwira nabi motari akabamubwira ati vaho mfata iyindi ariko aho covid ziye nibwo wabonye kwa motari wakerensaga ariwe kugezaga ahantu direct ku kazi ugiye niyo hamagara gasasa bazejo ati motari niba wakojeje rungu numva na ahantu simizeye motari akamubwira ati njyanira umwana ku ishuri kandi uje nzira nziza nshaka guciya kurenda yaguha motari nkurira umwana kwishuri oya bamotari ngiye naje kubona ko abamotari rwose kubura abamotari ubwo umuntu hazanye igitekerezo cya moto umva salute yewe rwose ndari gukuriye kuko abamotari naje bisanga ari abantu bafitiye abantu akamaro ariko mbere yuko twinjira cyane mu biri bijyanye n'abamotari cyangwa se no kuba izi ngendo zakomorewe turasaba ko muzana kuduha ibitekerezo byanyu kuri iyo nsanganyamatsiko y'uyu munsi turi buganireho ijyanye no kuba izi ngendo zakomorewe ariko by'umwihariko mu karere ka Rusizi na Rubavu ingendo ziracyakomeje gufungwa turaza kubigarukaho cyane ariko reka tubanze turiye ku munsi w'ejo abantu bagaragaweho icyorezo cya COVID-19 dore kuko umunsi w'ejo hari n'undi muntu umwe witabye Imana kubera COVID-19 twari tumaze igihe tuvuga ati rwose ni amahirwe menshi kwa mu Rwanda nta muntu urabigendeye higiye ariko cyane cyane inkuru zaranditswe n'ibindi makuru byo hanze biravuga ati Rwanda nicyo gihugu rwose ubona ko ariko nanone ntago wamenya ukuntu biba byagenze ko aba bantu benshi abafite n'ubundi n'izindi ndwara usanga zishobora kuba zashyira ubuzima bwabo mu kaga mu gihe hajemo ikindi cyorezo nk'iki ngiki kandi Liliane ntabwo wabuze umuntu gupfa agomba gupfa igihe cyageze kiba cyageze Latifa ku munsi w'ejo hagaragaye abantu bagera kuri 7 bafite COVID-19 bashya hano mu Rwanda ndetse abandi 7 barakize mu gihe hari undi umuntu umwe witabye Imana uyu muntu umwe witabye Imana ni umurwayi witabye Imana yari umupolisi kazi w'imyaka 24 yarakiri muto 24 nanjye ndamuruta wari mu butumwa bw'akazi mu mahanga aho yanduriye COVID-19 aza kugarurwa mu Rwanda amaze kuremba yahise yitabwaho n'abaganga ariko yaje kwitaba Imana azize uburwayi bukomeye abaye none nka wa wundi none wa mbere wapfuye wa musaza na 35 nawe yanduriye hanze araza yivuza biranga agere n'ahandi ubundi none ageze birangira nyine yitabye Imana reka tuvuge ngo uyu mupolisi kazi Imana imwakire mu bayo ni muryango rwose mukomere kwihangana niko ubuzima babo bumeze nyine igihe cyageze ku mugani wawo kiba cyageze reka rero tujye kubijyanye n'ibyemezo by'inama y'abaminisitiri kugira ngo tujye kwinjira by'umwihariko muri gahunda yacu y'uyu munsi yo kuganira kuri icyo kintu turasaba abantu mudukurikiye muduhe ibitekerezo ngibwo ngo abamotari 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 bari kureba abatamu kwa akazi ariko mukanya turaza kureba ko bidukundira duhamagare umwe mu bamotari twumve uko mu muhanda byifashe wavuze ko ufite umumotari nanjye mfite umumotari turagerageza uko dushoboye tuzabashe kumva impumeko mu muhanda byifashe kuko abantu bifuza ko hari abantu bataragera mu muhanda muri aka kanya reka rero mbere ko twitaba bari kuduhamagara tubanze tunyure muri ku nyine bimeze ngira ngo watunyuzamo cyangwa manze muri rusange uko ibyanye tugendeye ingingo ku yindi ni ukuvuga ngo ku munsi w'ejo kwa kabiri tariki ya 2/20/2020 inama y'abaminisitiri idasanzwe yateraniye muri Village Urugwiro iyobowe na nyakubahwa Perezida Paul Kagame wa Repubulika y'u Rwanda inama rero y'abaminisitiri cya mbere yemeje imyanzuro y'inama y'abaminisitiri yateranye kwa 18 z'ukwa gatanu ubwo ni ukwezi gushize ikaba inama y'abaminisitiri yashimiye abanyarwanda kubera ubufatanye bukomeje kubaranga inabibutsa gukomeza kwitwara kutirara mu rwego rwo kubahiriza ingamba zo kwirinda icyemezo icyorezo cya COVID-19 inama y'abaminisitiri kandi yunguranye ibitekerezo ku ngamba za gahunda zo kuzahura ubukungu no kwihaza mu gihe gishiriritse n'ikirambye kuvuga ngo muri ibi barabanza bakareba nyine ingingo ku yindi ariko bakaza kuza no kugera kuri COVID kuko ntago inama yatena gutya ari COVID gusa inama y'abaminisitiri kandi yasuzumye ingamba zafashwe zo gukumira ikwirakwira n'icyorezo cya COVID-19 yemeza ko ingamba zikurikira zihita zitangira gukurikizwa izi ngamba zizongera kuvugururwa nyuma y'iminsi 15 hashingiwe ku isesengura ry'izi nzego z'ubuzima icyambere ingamba rusange zo kwirinda COVID-19
gahunda yo gupima abantu indwara kuri 19 izakomeza mu gihugu hose. Udufukamunwa tuzakomeza kwambarwa igihe cyose umuntu agiye ahantu ahurira n'abandi benshi. Serivisi zemerewe gukora zizakomeza kubahiriza amabwiriza atangwa n'inzego z'ubuzima, gukaraba intoki, kwambara udupfukamunwa, gusiga intera hagati y'umuntu n'undi. Abacuruzi bose barasabwa kwemera kwishyurwa hakoreshejwe ikoranabuhanga nk'ubumwe mu buryo bwemewe bwo kwishyurana. Ariceho na karongo. Ingendo zirabujijwe guhera saa 3 z'ijoro kugera saa 11 za mu gitondo. Ni ukuvuga ngo ubundi bajyaga bongeraho nk'isaha imwe kuri iyi nshuro rwose, isaha yongereyeho nta munota wongereyeho ku isaha ya saa 3 abantu bose bagomba kuba bavuye mu muhanda bageze mu ngo zabo. Serivisi rero zemerewe gukora ibikorwa by'inzego za leta n'iby'abikorera bizakomeza, ariko buri rwego rugakoresha abakozi b'ingenzi abandi bagakomeza gukorera mu ngo. Icya kabiri, ibikorwa bya siporo y'umuntu umwe cyangwa n'izindi zikorwa abantu bategeranye, izi bita non-contact sports, ziremewe. Amabwiriza arambuye kuri iyi ngingo azatangwa na minisiteri ibishinzwe. Icyakora, siporo ikorewe mu nyubako z'imyidagaduro aribyo gym na siporo mu matsinda zirabujijwe kugeza kuri ubu. Moto zemerewe gutwara abagenzi uretse mu turere twa Rusizi na Rubavu. Ibi bikaba bishingiye ku byavuye mu isuzuma ry'inzego z'ubuzima ziherutse gukorerwa hirya no hino mu turere. Abatwara moto barasabwa kubahiriza amabwiriza y'isuku no kwambara udupfukamunwa igihe cyose. Ingendo hagati y'intara zitandukanye cyangwa intara n'umujyi wa Kigali ziremewe. Kujya no kuva mu turere twa Rusizi na Rubavu birabujijwe. Icyakora, amakamyo atwaye ibicuruzwa yemerewe kugenda mu turere twose, ariko ntatware abantu barenze babiri. Imihango yo gushyingura igomba kujyamo abantu batarenze 30. Ishyingirwa rikorewe imbere y'ubuyobozi, ni ukuvuga ngo ni kujya mu murenge muri rusange, abantu bagomba kutarenga 15. Serivisi zizakomeza gufunga rero ni izi ngizi. Imipaka izakomeza gufungwa kereka ubwikorezi bw'ibicuruzwa aribwo cargo trucks. Abanyarwanda n'abandi bantu basanzwe batuye mu Rwanda bemerewe gutaha, ariko bagahita bashyirwa mu kato kuko amabwiriza y'ubuzima abiteganya. Abari mu kato biyishyurira ikiguzi cya serivisi zose bazajya bahabwa. Ingendo mu modoka rusange mu turere twa Rusizi na Rubavu zirabujijwe kugeza kuri ubu. Amashuri hazakomeza gufunga kugeza muri Nzeri uyu mwaka. Insengero zizakomeza gufungwa. Inama n'amateraniro rusange cyangwa mu ngo z'abantu birabujijwe. Utubari tuzakomeza gufunga. Inama y'abaminisitiri yemeje politike, imishinga y'amategeko n'amateka bikurikira. Politike y'ubumenyi, ikoranabuhanga na innovation na gahunda yo kwishyira mu bikorwa. Hari umushinga w'itegeko rigenga komisiyo y'igihugu yo kurwanya genocide ariyo CNRG. Hakaba iteka rya perezida ryirukana aba ofisiye n'iteka rya minisitiri ryirukana abasu ofisiye n'abapolisi bato muri polisi y'u Rwanda. Ibi bikaba byakorewe rero i Kigali ku itariki ya kabiri, bikaba byanasinyweho kandi na Dr. Edouard Ngirente, minisitiri w'intebe. Nabyumviye rero ibintu byinshi. Njyewe ndi kubona tugeze ku kigero cya 70% byo kuba abantu bakongera gusubira muri bwa buzima busanzwe, kuko urabona ko haracyabura akantu gato. Haracyabura nyine bya bintu abantu bihuza abantu benshi, ibintu biburane lwazire, ibintu bihuza abantu benshi. Urabona ko nko mu rusengero ntago hajyamo abantu 15, mu rusengero harimo abantu benshi. Ariko hari ubwo nabonye bya nko muri Afrika y'Epfo, uzakurikirana urebe feedback ku nimeze. Baravuze ko bagiye gukomorera insengero ariko hakajyamo abantu 50. Biragoye hariya kuvuga ngo Liliane uyu munsi aragiye aratifa ntagiye yo twese tugomba. Ni ikibazo kandi twese twemerewe no gusohoka kandi no moto ziremewe ibyo byose. Ni ukuvuga ngo ushobora gusanga umubare munini w'abari bujye aho ngaho ku rusengero, uko biri kose hari abantu bazahagera nubwo batazinjira mu rusengero, ariko hari abantu benshi bazahagera. Uzatangura ngo ya saha usanga yagucitse hari uwageze mu rusengero, abandi baba bari inyuma bavuga bati n'undi bakinze reka twumvire hanze, abo nabo bazagera igihe babe benshi. Niyo mpamvu rero twebwe leta yacu
kugeza kuri ubu ngubu ibijyanye n'insengero ntago birakomorerwa ndatekereza ko biracyari kwigwaho ariko none abantu bavuga ngo bizakomorerwa mu kwa cyenda muri kwibeshya cyane mwe muretse kuko abatangazo yose kuva insengero zafungwa nta gihe nakimwe baravuga ko zishobora kuzibaza zamaze gukomorerwa amashuri n'ibyo byamaze gutangaza ko mu kwezi kwa cyenda ariho bazarekura abantu rero bati insengero zabara ni mu kwa cyenda aho ntago wabyemeza tugeze iminsi 15 abantu basenga kandi komeze musenge menshi kugira ngo rwose abantu basubire mu rusengero twakenera ya masengesho yanyu rwose rero muri ibi ngibi n'ubundi abahisemo kukijyanye n'ingendo haba ku bamotari haba ku ngendo zerekeza mu ntara kuvuga ngo Rusizi n'akarere ka Rubavu kugeza kuri urugo ntibarakomorerwa izo ngendo yewe kugira ngo nizo ari ziharisha kuba zagabanutse kugeza kuri umu ngubu mu karere ka Rusizi urumva ko ibijyanye n'abamotari ntabwo byemewe kandi nanone za ngendo muri rusange ingendo zihuza intara hagati y'uturere zakorwaga ariko ubungubu utu turere twavuga ngo turi mu kato kuko nta muntu wemerewe kuva mu karere ajya mu kato wajye muri ako karere ka Rusizi kandi nyine urajya ugakatira mu kato ako ka Rubavu nako kugeza kuri ubu kari mu kato ariko akarere ka Rubavu ntabwo barabasha kudutangariza wenda batubwira ati impamvu nako ariko biri kose hari impamvu akarere ka Rubavu n'akarere ka Rusizi ni uturere dukorana ubuhahirane n'igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ahangaha naho hakomeje kugaragara abarwaye icyorezo cya COVID-19 n'abantu bakomeje no gupfa barapfa rwose muri Kongo abantu n'ubundi hajemo na Ebola hari hajemo n'icyorezo cya Ebola ni ukuvuga ngo rero utu turere ko ari tubiri ubuhahirane hagati kugira ngo uzabuze abantu kujya narabibonye kubuza abantu kujya hariya muri kiriya gihugu biragoye udafashe ingamba nk'izi ngizi biragoye cyane dore ko abantu benshi umubare munini wabateye muri utu turere usanga bakora business bazikorera n'ubundi hariya noneho n'aba muri Goma cyangwa se n'abakavu bakaza inaha kandi bakaza muri utwo turere tubiri twavuze ni ukuvuga ngo rero abantu bo mu karere ka Rusizi mudukurikiye abari mu karere ka Rubavu mugerageze mwirinde twahangana n'iyi COVID-19 abamotari rero muri mu karere ka Rubavu mwe mwihanganye bari mu karere ka Rusizi mwe mwihanganye kubera yuko ibi ngibi ni ku nyungu yabyo yacu twese b'abanyarwanda kuko noneho mu minsi yashize ikintu abantu bagomba no kubona ko ibintu biri seri mu minsi yashize mu karere ka Rusizi batangazaga umubare w'abantu bafite COVID-19 bagaragaye muri Rusizi harimo n'umumotari kandi umumotari nk'uyu nguyu aba yarahuye n'abandi bamotari bagenzi be benshi benshi cyane riri sibyo no kuvuga ngo nta motari bagenzi be hari n'abandi bantu batwara ibyo kurya dore ko wenda ubundi icyo yakoraga ni ugutwarira iki ni ugutwarira abantu ibyo kurya urumva ko rero nk'uko wagiye ubibona uburyo ino ndwara igenda isirikira ahantu umuntu yakoze ibiki n'ibiki n'ibiki impamvu tugomba gufata atansiyo ariko nabonye ko mu karere ka Rusizi nabo bafashe ingamba kabisa ubu ngubu nabo bagize ubwoba alo BTN alo aya igihe yakuriye televiziyo yawe tubashe kumvikana babanye muri ba televiziyo yawe mwaramutse neza bizagabanuka ibiciro byo mu ntara bizagabanuka ibiciro kugeza kuri ubu ngubu ntago umuntu yavuga ngo bizagabanuka cyangwa se bizazamuka ariko hari ibiciro byabihetse gutangazwa turaza kubireba mu itangazo twongere tubibagezeho hari ibyo batangaje ubushize bw'ingendo zendaga kuba zasubukurwa ariko byagaragaraga ko nuko ibiciro byari byazamutseho kuri izo kuri ibyo biciro byari byasohotse uherereye he ese wakiriye gute kuba abamotari bongeye gusubira mu muhanda bagakora akazi nk'uko bisanzwe ndashimishije rwose cyane kubera ko ingendo zatubonaga ugasanga amasaha dufatiye kongera tuzi ubutaha urakoze cyane reka se turaje turebe ku bijyanye n'ibiciro ariko nari nabonye ko ibiciro byari byazamutseho rwose ibiciro byari byazamutse ni nk'uko n'ubundi n'ibisanzwe by'ingendo byari byongeye kwiyongeraho gake hariya birumvikana alo BTN
Okay, you now go to Bashije Kumvikana. Nimero ni 0786 8585 0 Baraza bayibona yanditse kuri televiziyo zabo 0786 7705 Uduhamagare cyangwa se utwohereze igitekerezo bitewe na lo. Oui. Turakumva. Mwaramutse neza. Uri inde uherereye he? Yego. Yego. Mhm. Mhm. Oya, mu karere ka Rubavu rwose abamotari ntago bari gukora. Oya. Ahubwo utubwira uherereye nta bamotari buri kubona aho ngo mu karere ka Rubavu bafisha amabwiriza. Wewe mu karere ka Rubavu nta bamotari uri kubona bari kugenda mu muhanda batwaye abantu kandi bitemewe. Oya. Eh babyubahirije. Babyubahirije nta bamotari ari mu muhanda. Bimeze bite mu karere ka Rubavu byageze utubwire. Hmm? Hello. Hello. Twabaye igihugu cyanyu oya. Ntabwo twabaye igihugu cyanyu ni mu rwego rwo kwirinda. Bimeze bite ahubwo aho ngaho? Ujya kwiga bize ku ishuri. Urakoze cyane. Urakoze cyane. Abantu mudukurikiye mu karere ka Rubavu mu karere ka Rusizi nyaboneka moto ntago zemewe kuko hari ingingo ivuga ati abamotari bemerewe gutwara abagenzi uretse mu turere twa Rusizi na Rubavu si ukubaha rero igihugu cyanyu ahubwo ni ukubarinda barinda nabo ngabo nyine akarere kanyu gahana imbibi na cyane ni ukuvuga ngo rero n'ubundi mugiye no gushyira ubuzima bwanyu umukaga alo BTN alo alo Hello. Ntago rero. Wi mwaramutse. Muri bande muherereye he? Ego damasene. Jari meze bite ubunda mutari badahari gerageze utubwire. Yego. Yego. Arakoze cyane urumva ko rero ikindi kibazo kuko hari abantu bakoreshaga ziriya moto zitari izabo ari abarobyi muri rusange birumvikana yuko niba moto yari iyawe ukajya udobesha ku mugoroba byanze bikunze yamubaza iyo ibikirimo irakora ibikirimo irakora kandi ubwo nayo ibireba kuri mu kazi nigeze numva tu nikuramba bamubaza bati katuba tutwakira umuntu ku murongo wa telefone BTN alo Hello. Hello. Irango rero ntago tubashije kumvikana araza kuza kongera. Baramubajije bati iyo mubazi mugiye gushyiraho kuri izo moto. Umuntu akaba afite umugore cyangwa se afite umwana ajyana ku ishuri cyangwa se umudamu akeneye kumujyana kwa muganga cyangwa se kumugeza ku kazi. Iyo mubazi kandi utsimbuye irabaye. Kandi uwo ni umunyamuryango. Hari mu kwishyura
ari bukwishyure kuko nyine uri gutanga service ya family arambwira ati iyo moto cyangwa icyo cyuma ugifata uregistaringa nk'umuntu uri muri business iyo tureba tukabona icyo cyuma waragishyizeho ko kitakwinjiriza moto yawe paritsi tari amuvuma tuzakivanaho kuko ntigikora ugikoresha wagisabiye nawe cyaba cyaraguhendeye ubusa utagikoresha sirikirasiyo cyane ni ukuvuga ngo rero niba wideplashije azaba nk'umugenzi ngira ngo n'abatwara taxi bigeze gutanga icyo kibazo bavuga bati ubu mudamu azakenera kubyara mu gicuku wirukangaje ujugujugu kibekera abaza ibirometero urumva kandi ujyanye mudamu kwa muganga umwana kwishyura imodoka yamusize ube wagiye ufasha umwana harimo 15 kilometero ahantu umwana yiga gitangire kibare atugasanga hari igihe kizatubarisha nabi ariko kuko nimba wararegisitarinze ko kizakora nk'umuntu uza nk'umuntu ari muri business uzajya n'undi yishyura noneho na moto niba Liliana afite moto ye yakoze yacuruje akajya kuruhuka saa 12 z'umugoroba ko ari bukore wenda ijo cyangwa azakora ejo yakoze saa 12 akayahaye moto kizakomeza kibaya n'ubundi arashyiramo esanse yari agiye kuroba ariko nase natwara amafaranga iyo arobye natwara abagenzi se n'ubundi icyuma rero kiragumye kigakora kuko n'undi moto urakije uratsimbura ubundi uyu muntu ikibazo yagize ntekereza ko wenda yagize ikibazo cy'uko yamubazi itazaba yanditse kuri we ahubwo izaba yanditse kuri nyiri motari kuba njye ntekereza ko kuba moto yanditse kuri nyiri motari cyacyuma n'ubundi kiri kubara n'ubundi wowe hagati yawe n'uwo mumotari mufite uburyo muzumvikana kugira ngo ubashe kuba wamuhereza udafite ibyangombwa ufite perimi ufite yawe birumvikana cyane nibaza ko nta kibazo kiba kirimo kuba umuntu yakurobesha ugakoresha cya cyuma cye upfa kuzi yuko bya birometero wagenze azabimenya ko wabigenze cyane nimba unabyishyuye muzabibara uvuga ati ibirometero maze kugenda ni ibi ngibi nawe ugiye gutangira kuri iki nugeza kuri iki yanze bikunze amafaranga n'aya azavana ok katwita uyu nguyu binyure no mu butumwa buturebera bya biciro wa muntu tubajije ibiciro byo mu ntara kuntu bihagaze bitiyene alo alo mwaramutse neza yego mwaramutse bimeze bite yego cyane Evariste nta ari ubufasha bwagiye butangwa aho ngaho ntabwo bugize buhagera turavuga ibijyanye n'ubufasha bugenda buhabwa abaturage muri iki gihe cya COVID-19 urakoze cyane urumva Evariste we havuga ati rwose muri iki gihe cya COVID-19 kuba twebwe batatureguye ntibaduhereze ubufasha ibi ngibi twari bigarutse mu kiganiro cy'ubushize hari ukuntu aba ubuyobozi buvuga ati buti abamotari ntimuzasubira mu muhanda kandi nyamara n'ubufasha abamotari bakububona kuko twajya tubibona ko abamotari benshi bakompanyi bavuga ati ubufasha muvuga buri hehe izo koperative turimo nta kintu zitumariye cyangwa icyo ibi bintu bizarangira abamotari benshi bavuye muri koperative wabonye umubare wa koperative zafasha abamotari ni kimwe cya gatatu nk'uko twabivuze mu kiganiro cy'ubushize none rero wumva uyu motari wo mu karere ka Rubavu we aravuga ati nimuduhereze ubufasha niba muturetse ngo tugume mu ngo zacu ntidukore duhereze ubufasha tubashe kubaho turabaho gute mu gihe izo koperative zitigeze zidufasha zitigeze zituba hafi mu gihe tuzikeneye uyu nawe akavuga ati wizigamiye amezi atatu waba ukiyafite
amafaranga ayo wabugifite wabugifite amafaranga basa kuba maze igihe cyonyine amezi abiri agashize abiri arashize abiri agashize yashize ryarira yashize le 20 yezu kwa gatanu tutangiye kwa gatanu ukwezi kwa gatatu gusatira ku gusoza ukwezi kwa gatatu niyo njye muri 15 bona noneho atazaba yuzuye bizagira gute bizasanga wa muturage n'udazi ni ikibazo rero ubuyobozi rwose muri guhagarika ni byiza ko muri kurinda abantu cyorezo cya covid 19 ariko none murinda inzara bazicwa n'inzara murinda inzara kugira ngo rwose barebe ko wenda basunika iminsi cyangwa abo motari bahabwa ubufasha cyangwa se imiryango riri bafite imiryango batunze tunyujije mu biciro turebe kuko hano hantu murangira n'icyo bwati nyabura mutwibutire ibiciro turaza kubabwira ibijyanye n'ibiciro ntabwo turi busoze ikiganiro tutababwiyeho ibiciro bihagaze kuri ubu ndacyari kubifungura ntabwo birafunguka neza ariko turabibabwira mu kanya mwaramutse BTN ndabasuhuje mudufashe mutubwire ibijyanye n'ibiciro mu kanya turabinyuramo morning ati umunuye Kayonza murenge wa rwari rwavu ati witwa Wizeye Wizeye waramutse uya Timoni rwose BTN ati ndabakunda cyane muduha makuru cyane tumuriza iradukunda naye ndagusuhuje okay irubavu turanze tubaye abanyamahanga iwacu kwere ewa na motari ati turapfuye pe nago mu ati okay uya ati mwaramutse no kuri kwirinda ni byiza ariko turi kwica twicwa n'inzara ndumotari wirubavu oya ati bonjour ati no kuri dusezerewe kuba bafunguye pe dukeneye no kuba bafunguye gusa dukomeze twirinde coronavirus umunsi mwiza n'akazi keza that's a lovely message so umva ko rero abantu benshi mukomeze muduhe ubutumwa mukomeze muduhe ibitekerezo turaza no kugaruka mu kanya reka dufata akaruhuko gato ducumbikire ahanga kugira ngo iyi nsanganyamatsiko turayisoreza ahangaha ubu ngubu ariko ni nsanganyamatsiko n'undi ikindi gihe abashaka no kuduha ibitekerezo mushaka mwakomeza kubiduha mu byohereze gusa turagaruka mu kindi gice tureba n'andi makuru agiye atandukanye.